muraho inshuti zanje nitwa Keza mfite imyaka 21 ubundi mu Budage ariko nabaye mu Rwanda umwaka umwe ariko nunda kuhaza kuko mfite mukunzi itigali njyewe ndi umunyeshuri mishuri muraho Rwanda mfite umwarimu myiza yitwa Devota nunda kwiga ikinyarwanda none handi muri ubwo ndi kwiga kuko mfite exams icyumweru gitaha ejo nzajya muri university ubundi mu Budage ndimo kwiga kaminuza kugira ngo nzaba umwarimu niga ikidage na science hano mfite ababyeyi banjye mfite mama na papa na sister wanjye na inshuti zanjye ziri hano ariko mu Rwanda ni mu rugo numbuye mu Rwanda buri munsi mfite umukunzi wanjye mfite umwarimu wanjye mfite inshuti zanjye mfite abana banjye ku kazi nunda gutwara moto jyewe nzi gutwara imodoka ariko kuri moto ni nziza cyane nunda ibiryo mu Rwanda jyewe nunda kurya ibitoke amandazi sambusa bruschette bugali inyama zinka amafi na nunda abantu kandi wowe urashaka kwiga ikinyarwanda genda kwa Devota kuko ni umwarimu mwiza turi kwiga neza turabizi kwandika na kuvuga ndashonje cyane jyewe ndashaka guteka guhino mu gikoni yego tugiye mu gikoni tugende inshuti zanjye mfite frigo hano mfite pavro mfite ni courgette simbisi mfite jus mfite amata hano mfite ibirayi n'ibitunguru tungurusumu ngiye guteka macaroni na sosi hano ndizera ko muri bukunde video yanjye mugende mukore umukoro wanyu mu kinyarwanda sawa munsi mwiza bisous.